ariko rero nubwo ari cinema hari indi story nananga ikomeye cyane imaze iminsi ivugwa twibaza ngo ni ibiki byagenze bite byashushe cyane kuri imihanda nigaruka kuri uyu mugore n'uyu mugabo umu bishop cyo kwibaza ngo byatangiye ubundi ariko ngo byatangiriye byatangira ibintu bya bishop rugagi no sa docteur inkuru ya rugagi na Scovia byatangiye Scovia ari mu kiganiro arangije avuga ko rugagi arafite akabari imuhanga ngo karimo igice kimwe cy'ibyumba n'akabari handa rusengero ariko rugagi mu kiganiro yakoze yavuze ko hashize nk'imyaka nk'ine Scovia akora inkuru we ngo zitamushimisha gusa ntabwo ubundi umunyamakuru afite ishinzwe gukora inkuru zishimisha bazikorera kuko ntabwo twe turi abanyarwenya ariko nanone ntabwo dukomeye gukora inkuru zidafite fact ya zidafite imenyetso ubwo wenda umuntu afite urusengero muhanga kandi nta ruhari kandi ugusinya ko nta rwari ruhari yavuze ko ari mu ruhango urusengero rwabaye mu ruhango ubwo ni ibibazo byabayeho rugagira avuga ati nyamara buriya Scovia arimo aratuma abayoboke banjye bantakariza icyizere yanavuze ngo ku modoka ya miliyoni 288 kandi bagiye gusanga basanga isenyo nta buzisabwa rugagi avuga ko iyo modoka yagihawe nk'impano kandi abashumba ubundi ariko usibye nibyo ngibyo umupasiteri kubera ko ari business ashobora kubona amafaranga imiryango yakoreza hanze kujya kwiga kubaka amazu nta rusengero akanimeresha neza kubera ko ari business ayo mafaranga abana bajya kwigamo ntabwo yo kuba mu rusengero none se mu gihe kubaka urusengero atiriyo priority reka ureba priority nibyo bibazo byapfuye wenda uraza gushyiramo izwi turaza kwinjira ku byumva byose ariko ibyo nibyo niho ruzingiye rugagi rero kabavuga ko ari uko mu Scovia agomba kumusaba imbabazi nubwo nge ntabibona aje ngo natumusaba imbabazi ngo nagonga umunyamakuru iyo akoze ikosa mu nkuru akora inkuru RMC niyishobora kugutegeka gukora inkuru ivuguza ya yindi mu gihe hari uwareze rugagi acimura ari musakarega RMC ishobora gutegeka Scovia babati dore wavuze ko afite usengera ntaka ntabwo byari byo kuri inkuru y'ivuguruzi iyo ni inzira ya mbere inzira ya kabiri ni ukugana ubutabera mu gihe hari icyo izo nkuru ziri kwangiza ariko ni saka izi nkuru rugagi nawe yarakeneye gutwika none se rugagi wamuherukaga murakoze mwese kugira ngo mbashe kugira icyo navuga kuri buri wese burya abafite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo ni nacyo biberaho cyane cyane ibitekerezo byubaka bitari ibitekerezo wenda bisenya cyangwa se byibanda mu kwinjira cyangwa kuwataka ubuzima bw'umuntu ku giti cye kuko na mbere y'uko mba umushumba ndi umunyarwanda cya kabiri ndi umupapa wubatse mfite urugo n'abana icya gatatu ufite umuryango mugari ariwo muryango witwa w'iyobokamana aho narobanuriwe kuba umushumba bakabona ko bikwiye bakabimpera iyo nshingano kugira ngo buri muntu wese wenda avanweho urujijo rwo kudasobanukirwa icyo wenda ijambo ry'Imana rivuga ni nayo mpamvu burya umuntu yagiye gutanga ibitekerezo abasha no kubanza kumva icyo umuntu yavuze noneho agatanga igitekerezo ashingiye ku byo umuntu yavuze atari byo yihimbiye cyangwa atari byo yizaniye burya ijambo ry'Imana iyo usomye igitabo cya mbere cya Samweli igice cy'16 aho ise wa Dawidi yamuhamagaye ava mu ntama aramubwira ngo nta makuru ya mukuru wawe y'abakuru bawe duherutse rero ndashaka kugira ngo ubagemurire ubajyanire imitsima ubajyanire n'ibyo banywa hanyuma noneho nugaruka unzanire amakuru y'imvaho umbwire uko bamerewe ndetse n'uko wabasanze ku rugamba Dawidi ajyayo yagarukanye inkuru noneho si y'abakuru be gusa ahubwo agarukana n'inkuru imuherekeje y'insinzi babonye murabizi hari icyo nyakubahwa mukuru w'igihugu cyacu adutoza ku bintu bitatu bigomba kuranga buri muntu wese umunyarwanda kandi mu byiciro byose ari ibyerekeranye n'iyobokamana ari ibyerekeranye na politike ari ibigendanye n'umuco
umuco wacu umuco nyarwanda ibyo byose ugomba kubikoraho kugira ngo noneho ugire za ndangagaciro zigomba kuba uhagazemo neza ariko nujya kunyita umujura utamfashe niba utumvise umuntu watase na nibye cyangwa se udashoboye no kuba wanabonye aho babariye ya mafaranga nkayashira mu mufuka ubumuhohoteye umuhohoteye ku buryo bitaba bikwiriye ni nayo mpamvu nje hano mbisabwe kugira ngo wenda n'abavandimwe bari hano waba wemera cyangwa utemera n'uburenganzira bwawe ariko burya nawe ubwawe ku giti cyawe hari umuco dutozwa cya mbere kutarangwa n'ibihuha gukunda igihugu gufashanya no kuremera abatishoboye nari mu karere ka Nyarugenge nari ndi perezida ushinzwe kuremera abatishoboye ntabwo nabandi umuyobozi wagiriwe icyizere mu karere ka Nyarugenge ushobora kuremera abantu batishoboye ngo kandi yewe nongere nsubire inyuma ngiye kwiba abatishoboye sinumva ko icyo kintu cyaba ari ikintu kizima aho ngirirwa icyizere n'ubuyobozi nifatanyije nabwo kugira ngo dufashe n'abatishoboye kububakira abantu bose tukagira icyo kibazo hamwe tukakigira hamwe noneho nsubira inyuma kuri wa mukene kandi wa muntu uwo ndimo kuvugira uwo ndimo kugirira ijwi kugira ngo tumufashe nongere kandi nsubira inyuma ngiye kumwiba icyo kintu ntabwo wenda abantu benshi nk'icyo umuntu aba atabizi ni nayo mpamvu burya iyo uganiriye n'umuntu ubasha kumenya pozisiyo yiwe ubasha kumenya imikorere yiwe ubasha kumenya uko ameze mu buzima bwa buri munsi ni nabyo rero uwo batumye hari uwo yatumye ndamwakira agerageza kugira ibibazo ambaza nanjye ngera aho ngaho ndamusobanurira rero cyaje kuntangaza bimwe bya mbere nari namaze kubyakira ibyo yabaje kuvuga mbere nari namaze kubyakira audio iyo bafatikanyije amutuma niyo yaje kongera kumbabaza kurushaho yaje kumbabaza kurushaho amuhamiriza inzu mfite Muhanga amuhamiriza n'ibindi byose bigendanye n'ubuzima bwite bwanjye bimwe bya mbere nari narabiretse burya nari narabiretse hari ibindi yabanje kuvuga mbere ndabyihorera yemwe nabanje no gutera intambwe jyewe nk'umushumba ndanamwandikira ndamubwira ngo mubyeyi ibi bintu se urimo kuvuga ko atari byiza aranyihorera bivuga ngo ubwa mbere yarabibanje ntaraza no mu Rwanda nari ndi Canada ndanamwandikira ndi Canada ndamubwira rwose mubyeyi ntago biri ari byiza ni byiza kumenya amakuru araceceka aranyihorera ngeze mu Rwanda nabyo arongera kandi inshuro ya kabiri ndabibona barabibona barabinyohereza arongera kandi inshuro ya gatatu aho ngaho hari abandi bayobozi nabigishijemo inama ndanabibabwira mbamo icyemezo cy'icyo uko nkwiriye kubikora ubwa kane rero nibwo yatumye uwo munyamakuru n'amagambo akarishye cyane akomeretsa apana noneho ibintu wenda mushobora kuba muvuga mutabizi yashize ari ya telefone ikiganiro bagiranye numva umutima musatsi umvuye ku mutwe niba hari ikindi kintu wenda gishobora kuba kigenderera ni nayo mpamvu umuntu najya kuvuga ikintu atanga opinion ibitekerezo bye kugenda mu mpande zombi ni byiza ni nayo mpamvu nagaragaje ikinyabupfura kuri we ndavuga yego cya mbere ndubaha ababyeyi ngerageza n'abasi ntibikwiriye ko jyewe nakubaho ku mubyeyi ntabwo bikwiriye ko jyewe najya hariya ngo mvuguruze umubyeyi ijambo niri rero mu byo navuze ibintu bibiri burya hari igihe twebwe authority dufite nk'abakozi b'imana duhabwa n'inshingano zacu twigishijwe kwihangana ariko jye nateye intambwe ya mbere yo kumusanga ariko aransuzugura iyo ni intambwe ya mbere yewe nakoze aranabizi wenyine ku giti cyiwe ntiyabasha bisobanuye ko ndanamwihorera pe iyo anabireka nta n'ikindi kibazo cyari kubaho
inkuru yasakaye cyane muri iki cyumweru bacyo bagiye bagarukaho n'abanyamanyi batubaza ngo byagenze bite uyu ngwe akaba ari umushumba w'amatorero y'abacunguwe mu Rwanda cyangwa se Redeemed Church Bishop Dr. Rugagi Innocent akaba yaravuze ko uko vuye umutesi nyine yabeshye cyangwa se yatangaje makuru y'ibinyoma avuga ko ngo yarafite urusengero akoreramo icyo kimwe ngo arakabari hanyuma Bishop akavuga ko nyine afite urusengero avuga ko Bishop afite urusengero ngo imuhanga ufite igice kimwe ngo hejuru harimo akabari n'amacumbi magambo cyangwa se mu butumwa bwagiye bwumvikana ku mbuga nkoranyambaga zirimo izo za YouTube nyine nkuko Bishop yajya abigarukaho avuga ko atari ubwa mbere ngo abikoze ibyo agiye inshuro nyinshi ndetse katangaje ko ngo ari ikinyoma ndetse akeneye kuza nyine akamusaba imbabazi ku byo yatangaje ibyo ngibyo avuga ko ngo byari ibinyoma afata nko kumuharabika cyangwa se kumwanjije cyangwa se kumusiga icyasha gituma n'abakristo bamuvaho cyangwa se bakamushyiraho bakagenda gusa Chris Covia na kino atangaza kuri ibi byo nyuma y'iyo ubutumwa bwasakaye gusa nyine ayo majwi yo yarumvikanye abantu benshi bagiye bayumva ndetse nawe yababaje cyane yo Bishop Dr. Rugagi avuga ati gute bakomeza kubona bikava ko yanamwegereye ngo baganire bazi ikibazo bafitanye arebe niba nta murima bazishyiranyije ndi ngo ntiyamusubiza ariko gwegeye n'abandi bantu ngo bamufashe kuganira bakemura iki kibazo ariko nyine biza kurangira ngo n'ubungubu ntibarahura ngo baganire kuri iki ngiki kandi nako ari ikintu cyoshwa bakiganira nyine bikarangira niba koko yari ibeshye ashobora kuba kwibeshya mu itangazamakuru kavuga ati hari umuntu wambwiye ko nk'umuntu wigeze kutubwira ubushize ngo ninde hari yavuga ngo uburyo hari umuhanzi wo muri gospel ufite akabari ni twabosomye ngafite akabari yeah urumva ibyo ngibyo ari igihe unashobora kuba yamushuka amubwira ati ngo kanaka afite urusengero kandi abeshya kandi atarakira none ibyo nabyo bibaho cyane ushobora igihe habayo kwibeshya cyangwa se agatangaza ibinyoma ashobora kwicara akabisaba imbabazi bavuga ati naranibeshye n'umuntu wambwiye ko ariko bimeze nanjye sinagiyeyo ngo ndebe ko ariko bimeze cyangwa se ngo njye mu gitabo ndebe koko niba ibintu bikwanditseho ariko nyine reka tukemure ibirangiro bive mu nzira aho kugira umuntu akuvugeho nabi cyangwa se kwatura amagambo atari meza none ari igihe bintu atabisaba umuntu mukuru akwatura amagambo atari meza eyi oya nurishimira ko umuntu akwatura amagambo atari meza ayaheze ayavuge ngo naje uzabona niwe uritanga se wowe se arabizi ko azaribona ubuse ninde muntu uzi ko azabona ijuru nubwo ataribona ariko yarakuvuze ubu noneho ninde muntu uzi ko azabona ijuru venke hano ku isi kano kanyu kuri wavuga ati reka nzinga amaboko nyahuze nzabona ijuru ntabwo bibaho ko wazinga amaboko ngo uzabona ijuru abaho kuri korera nonese ninde muntu hano ufite urufunzo rw'ijuru hano mu isi tubamo ni Yesu rufite nonese ubwo urumva umuntu arangwa ntabwo uzabona ijuru biriya ni ugutwira ariko nyine nawe yavuze ko ari amagambo yavuze avuga ko atazabona ubugingo yabitewe n'uburakari nta muntu n'umwe ufite inzira yari yarakaye rwo kuta ijuru ndi kwibeshya ku munyamakuru bibaho ikizima nuko amenya ko yibeshya akaba yakora iyo umenye ko wibeshye nta kibazo na kimwe nta wakureze ubuzima burakomeza ariko hari umuntu wakureze RMC gusaba ko ukora ikiganiro kivuguruza cyangwa se niba ari inzego runaka akaba kwiyunga nyine ariko iyo nta iyo hahiye nyine ubuzima bugakomeza urakomeza uko muvuga ahangaha Bishop yashatse ko baganira kuko Rugagi ntabwo yigeze agira runo rusengero i Muhanga ahubwo yarugize mu Ruhango kare mu Ruhango umva rero Muhanga na Ruhango biratandukanye cyane ahubwo impamvu ntakiza ko ahantu Scovia amakuru yabereye yo make atashatse amakuru acukumbuye nuko uyu Rugagi yimitswe na Bishop Constant uriya mu Bishop wazanye Rusesa bagina ariko no church ye ya Rugagi yitwa Redeemed ikaba ari ishami buriya aba Bishop benshi bo mu Rwanda baba bafite abafada babo mu bijyanye n'ukwemera cyangwa se batije ibyangombwa kugira ngo bafungure insengero n'ababimitse nuza kumva space yatanze yavuze ko ngo afite icyicaro gikuru muri Kenya muri Kenya yavuze inkomoko ya Kenya ahantu bihuriye ni kwa Bishop Arthur Kitonga n'umwe mu ba Bishop bagira inama ba Perezida kuri ba William Ruto ba Uhuru Kenyatta n'abandi n'umwe mu ba Bishop ari mu Kenya bakire cyane uyu Bishop Arthur Kitonga rero niwe nyiri Redeemed Gospel Church International bivuze ngo niba umu Bishop ashaka kuba yafungura church urabizi ko mu Rwanda biragoye kuvuga ngo evangeli ujye gutangiza church ahubwo ushaka umu Bishop guha bikamera nkaho ugiye kwagura ariyo mpamvu nuza gukora iki kiganiro yavuze ngo yagiye kwagura Canada yagiye nayo
naneze n'imijoro n'uko bagasengera he afa kitongare wa mwimwa niwe wamuhaye ni nka license yo ko yafungura hano ishami ariko bikitwa ko ari ukwagura uri ukako batangiye bakodesha nyuma bashinga church mu Ruhango arashaka no kubaka ku Kamonyi noneho riri yumaze kubabona amafaranga yumaze ko ngafite ngo nibanze ngarimo kubaka yumaze kubona amafaranga ukuntu bigiye haba hari cyacu mutanga kuri wa mu bishop wa guhaye license yumaze kubona amafaranga ugura ubutaka ukubaka church bikitwa kugiye kwimiramo bya bikorwa bya ya church nuko bajya kwaka ibyangwa muri RGB nuko ufite church uzuje ibisabwa ku buya beristinzi byo bagusaba ariko warahawe ubuzima gatozi cyangwa se wa ubyari waratangiye byitwa ko ari ukwagura church ya wa mu pastor mukuru ari uyo afaki tonga muri Kenya hey none so wundi narose nabo nta nyubako basengeramo irihari yigiri itorero niba ari DM Kigali na ihari Kigali na yaruze urabiswa sezeje muri Sena Hotel muri sari hejo muzi kwa kodishwa muri Sena Hotel asinzu ibazo byaje kuvuka aragenda ariko undi yaje yakodisha ga muri Sena Hotel mu hejo muri sari Ruhango se Ruhango roho ubwo ni hafite ahubwo ni hafite cyane nafite iyo nyubako yose rero ariko imanga ntango izagira church ntango na ihari okay okay ngumva ari byo ngiye hanyuma kaya majwi nyine yumvikanye bivuga kare ya Scovia nushako byahakana yahe ayo majwi yumvikanye nyine ya Scovia avuga ikiganiro yakoze birahari avuga uburyo nyine ngafite ngo rusengero nyine meze gutyo ngo ngamwe barakabari nganda ari garamaro ari amacumbi ibi ni bibi ngo byitashimishije nyine uyu mugabo avuga ayibaza impamvu nyine akongeje kumugenda mu kiganiro mwumvise yakoze bice ku rubuga rwa X ga ikinyine muri space bakoze yavuze ngo byo atari ubwa mbere ngibyo ari baye cyangwa se amuvuze amagambo atamushimisha ndetse byagize naho yagirageza kumwegera avuga ati umuntu kwikirwa n'abantu bangana kuriya uvuga nyine abantu bakamwumva bakizera ibyo avuga ati ukomeje kunguka azavuga n'ibindi byatumanye niba abantu bancikaho cyangwa se niba nindi no kubaka rusengero hanga hagatuma abantu babura kandi akeneye nyine akeneye abayoboke of course ati kwa nagira imodoka ese ubundi azi uko yaguzwe azi uko yangezeho nize ko nushize avuga ati iriya modoka buriya hari uko byagenze kugira ngo nibone nagara amafaranga y'abaturage ava n'uburyo ngo ari imwe mu bantu bashinzwe inshingano afite niba ari muri Nyarugenge ngo bijyanye no gufasha gushakira ubufasha abandi bantu ava ko ngo ntago yaba kigamije gushakira abantu ubufasha narangiza ngo nengabe abe ariwe ubaryo utwabo ariko ibyo bintu ngatabikora umukozi w'Imana wanabiherewe nyine nk'uko yimitswe kandi ukabigarutse ahangaha urumva ko ni ikintu cyarakaje cyane Bishop Rugagire impamvu ahisemo kubigarukaho kugira ngo n'aba bantu babyumvise bamenye ukuri kw'ibyo bintu iki kimwe cyarangira ibyabo byarangiye buriya harabaje ibitiko.